nagize umunsi sinzigenza fira quiz nkuko nazi imyaka yanjye nzamara quiz hari byinshi mbonesha amaso nahindura ni nayo mapfa ibyo sinabiha umutima mpora mfite amatsiko y'umunsi ukurikira aho bigeze ngeje ubwoba nkumva nabivamo nkiyawuza wisike nyinshi kompate ngo heke nibagirwa ibyahise bimbuza amahoro iyo nza kumenya ko wigajya gupfara iryo joro sinari gutuma yerekeza ETB iminsi n'imiti nditwara uko bishaka sinkangwa n'ibihe burya nijya utayiwe ndafunga amaso nkabaza umutima nase n'amavi nkitaka kubera isi y'ubu ninde wayishura iminsi ninde wavuga ibizaba ninde wamabona buze nkababona bwanyuma ninde wanyibagiza iby'ubuto byambabaje mbese ninde ninde wayishura iminsi ninde wavuga ibizaba ninde wamabona buze nkababona bwanyuma ninde wanyibagiza iby'ubuto byambabaje mbese ninde yeah nukora byinshi byiza muri bose nawe uza gushima niyo waba mbose ukaba mbutse inyanja itukura baza kuvuma baza kugaya bazibagirwa vuba ni ku ikiremwa muntu duteye ninde wasura kadafushaga kumenya umuntu muntu umuha byose n'umutima akaza kuvamo mora mfite amatsiko y'isi n'iby'ejo ninde munyabwenge wahishura ibiri mu ndagizi twese ku isi turwana n'iminsi ni nayo mpamvu iby'isi n'iminsi twese tubiha amaso iyo nza kumenya ko ejo njya gupfurya munsi sinari gutuma ajya muri picnic nari kumusaba kunaba tukigira studio yeah imitsi n'imiti nditwara itategushe sinkangwa n'ibihe burya ninjye utayiwe ninde wayishura iminsi ninde wavuga ibizaba ninde wamabona buze nkababona bwanyuma ninde wanyibagiza iby'ubuto byambabaje mbese ninde ninde wayishura iminsi ninde wavuga ibizaba ninde wamabona buze nkababona bwanyuma ninde wanyibagiza iby'ubuto byambabaje mbese ninde yeah njye nibaza byinshi by'ishusho yahahise mwumva amajwi mu matwi y'ibihe byahahise mbese n'inzu utifuza amasimbi n'amakombe rugamba spiriyane ndetse na filemo kamariza bambe nkumbuye kumva ijwi ryawe nkumbuye kumva impara zincurangira nkumbuye back na biki bifuza kera zahise zinyibutsa byinshi cyane imitsi n'imiti nditwara itateguje sinkangwa n'ibihe burya nijye utayiwe ninde wayishura iminsi ninde wavuga ibizaba ninde wamabona buze nkababona bwanyuma ninde wanyibagiza iby'ubuto byambabaje mbese ninde ninde wayishura iminsi ninde wavuga ibizaba ninde wamabona buze nkababona bwanyuma ninde wanyibagiza iby'ubuto byambabaje mbese ninde Ele é o mais sens me for real. Confinta Rock Production. Yeah, my blow. Ari ashize igihe kinini nibaza kuri iyi game ninde wasa gahindura byose turacyavanga ibintu.